Twumve rero Serumogo Ali ku myitozo yo ku munsi w'ejo hashize, bagenzi bacu bari mu Nzovu baramuganirije, babaza ku ruhande rwabo nk'abakinnyi ndetse n'ikipe nka Rayon Sports uko biteguye umukino wabo n'ikipe ya Mukura. Mbere na mbere navuga ko match ikomeye, match irakomeye kubera ko urebye ibihe turimo ni ibihe buri wese ashaka ko yakuraho record ya Rayon Sports yo kuba tumaze imikino tutaratsindwa. Urumva rero ko buri match turi gukina ni match dukomereye cyane, gusa bijyanye n'uko twiteguye, bijyanye n'uko abakinnyi bameze, usibye wenda abafite imvune ariko n'abahari urebye nta cyuho kinini gihari, gusa twiteguye intsinzi, twiteguye gutsinda ko n'ubundi ikipe nkuru aba ari ikipe nkuru. Buri wese uzajya mu kibuga yiteguye gutsinda, kandi urabona ko n'umwuka ni mwiza, yaba no hanze y'ikibuga no mu kibuga twese tumeze neza nta kibazo. Ibanga nta rindi ni uko umutoza yafashe groupe ayishyira hamwe, abakinnyi basa nkaho bagira inshuti, ku buryo uwukinnye uri hanze wese aba yumva ko icya mbere dushaka ari résultat. So numva rero ko ikintu cya mbere cyadufashe cyane ni umutoza kuba atagirana ibibazo n'abakinnyi, ari umuntu ushobora kuganiriza buri muntu ku giti cye bijyanye n'uko wenda yamubonye n'ibiharimo. Abakinnyi bose batari gukina bafite imvune, urebye n'ababasimbura urabona ko bari ku rwego rwiza. Yego, ati yaba ababanza ndetse n'abasimbura bari ku rwego rwiza. Nicyo umuntu yanashimira Robert yo mu ikipe ya Rayon Sports muri Miss Kanyuze, kuko ubona ko nimba ari Ombolenga abanzamo, Serumogo naza arakina neza ku mwanya wa Ombolenga, icyo ntikigaragare ku mukino bari gukina. Fiston yagiye ku mwanya wa Kevin Toboro, Fiston ari kwitwara neza, yaba uwo hagiye abanzamo cyangwa n'abanzemo, ukabona ko ekipe ya Rayon Sports imeze neza. Ubwo rero ku munsi w'ejo no kwitega ngo mu mukino hazavamo iki, umuntu impinduka nyinshi n'undi yavuga ni uko Kevin nyine ugomba kuba utarimo, mu gihe n'uyu nguyu ni ukuntu se umutoza azahita ashyiramo Aimable cyangwa azakinisha defense yitwaye neza kuri Polisi. Nicyo umuntu yakibaza, kuko nawe ngira ngo mu myitozo ya nyuma ya kipe ya Rayon Sports mu kanya gato tuberetse yabereye Huye, nuko Aimable nyine yajyanye na ekipe, kandi birumvikana ko yatangiye imyitozo ku munsi wo kuwa mbere. Robert nyuma yaje atungurana muri 11 abanzamo, nk'ubu wasanga twiteze yuko bariya basoje, urabona muri akivamo kuri match ya Polisi hagiyemo Fiston, no hagiyemo Haji, umuntu akitega ngo hajyemo Kadime, defense Serumogo, Hakimu ndetse na babanya Senegal, ubwo Roger na Richard ndetse na Fiston na Dama, ubwo yaba hari cyangwa akagarura Basane bitewe Basane wenda akaba yabanzamo. Okay, n'ubundi ushakira muri abo ngabo na Forunganye, nabonye ariwe utajya wenda akorwaho, ntajya Forunganye n'umuzamu na Richard ntabwo ajya akorwaho, aba Hakimu na Kevin wenda yatagize ikibazo. Urumva rero aho ni umuntu yashakirishiriza, ariko Robert yatungurana ukabona azanyemo nka Erenga Kanga amushyizemo, ntawamenya. Gusa afite groupe nziza, afite abakinnyi beza banamufasha umwe ku wundi, yaba ababanzamo ndetse n'abaramplasa. Ubwo no kwitega rero ku munsi w'ejo saa 11 Robert yarabanzamo bande, ese mugenzi we w'Umunyatunisia utoza ikipe ya Mukura we arashyiramo bande, kubera ko n'umutoza uri kuri pressure buriya akunda gutegwa amacu ariko izatezwa neza atsinda. Nabonye yatangaje amagambo akomeye ngo ikintu asaba abanyahuye ni kimwe, ngo nagashaka abafana bazaba nyine abafana ba Rayon Sports bazarusha ba Mukura ubwinshi, akajya biragoye. Ubwo yabikora ate? Yego nijya ngibyuka ngira ngo hari amatike yashize, ariko hari n'imyanya igiye itari yuzura. Twibutse abantu ukuntu bagura tike, ariko idasinzi niba atari kuko saa 6 saa 7 tuvuye mu kiganiro gisanzwe cya radio tuvugana n'abantu bashinzwe kugurisha amatike, batubwira ko ahasanzwe ngo basiga amatike ari hagati y'120 na 150. Urumva saa 7 sinzi rero akundi wari muri systeme turi no mu kiganiro kugira ngo n'abantu tubakonfirma hakiri kare akanyenyeri 939, kuko biragoye ida ino stade yuzuye 8,000 amafaranga Mukura ibonye miliyoni 30 at least, navuga 15, ariko reba rega kuva uyu munsi ibiciro byazamutse, ntibibona se? Niyo mpamvu rero bikomeye. Ariko iyo byose ashaka kuba hari imyanya mike isigaye. Ubwo rero kuva uyu munsi byari 3, 5, 15 ndetse na 20, ibyo ni imyanya n'amatike rero, ariko hari n'abazabasusurutsa. Duce gatoya kuri DJ yabonye icyo aracyahari DJ Sonia. Ubwo ku munsi w'ejo sinzi twumve rero Serumogo Ali ku myitozo yo ku munsi w'ejo yashize.